dutangira agafilimi kacu mugari ari kwitemberera muri quartier ubona ko rwose ari quartier y'abakene cyane nuko agahita abona umusaza uri gusabiriza umugore rwose ubona ko ari umukire cyane nuko uwo musabirizi agahita amunagira rwose impeta ihenze cyane ubona ko ari y'abakire nuko uwo musabirizi akayifata akayitegereza nuko arangije agahita abaza wa mugore kumbi yari umukecuru ati ese urashaka ko ngukorera iki nuko wa mukecuru agahita amusubiza ati ndashaka rero gushyingirwa kano kanya umusaza agahita aseka rwose mu kumenya ikintu umukecuru yari amusabye umusaza arangije agahita ifunga amuhakanira ati ntabwo rwose nshobora gushyingirwa nawe ubwo impeta agiye kuyimusubiza wa mukecuru agahita amubwira ati oya ntabwo ari njyewe nuko agahita amwereka umukobwa muri telefone yamubwira ati n'uyu nguyu ubwo wa musabirizo yaramurebye agahita avuga ati oh mbega n'uwo nguwo nuko n'ubundi akomeza guhakanira wa mukecuru amubwira ati n'ubundi ntabwo nabyemera agiye kuyimusubiza wa mukecuru agahita agenda agafungura imodoka agahita amubwira ati ntuza kwemera gushyingirwa n'uwo mukobwa ibingibi rwose araba ari ibyawe ubwo umusabirizo ahaguruka agiye kureba rwose ibintu umukecuru ari kuvuga agahita abona rwose n'amafaranga menshi cyane umukecuru ari kumuhereza bigaragara ko umukecuru ari umukire cyane nuko wamusabiriza amaze kuyareba agahita abyemera avuga ati turumvikanye noneho nta kibazo ubwo umukecuru agahita afunga imodoka amubwira ati okay wamusabiriza akinjira ataragenda ariko akagira amatsiko menshi agahita abaza umukecuru ati ariko se kubera iki umukobwa mwiza nk'uyu nguyu ushaka ko ashyingirwa n'umusabirizi nkanjye nuko umukecuru agahita abwira wa musabiriza ati kubera ko uyu mukobwa ugiye gushyingirwa nawe yarangije gupfa ubwo umusabiriza amaze kumva umukecuru avuze gutyo yarikanze ahita agira ubwoba ahindukiye koko abona umukobwa bamushyizeho indabyo ahita atungurwa cyane ubwo umukecuru yahise afunga rwose imodoka arangije agahita yatsa bakagenda ntibyatinze rero tugeze mu rugo wamusabiriza yaragiye yambara neza ahita ahindukamo agasore keza cyane arangije agahita abona umukobwa ahantu aryamye nuko agapfa kwihangana akaza ari kumwe n'uwo mukecuru nuko arangaye kumbi wa mukobwa yari muzima arangije umusore agahita yikanga cyane rwose avuga ati mana nyagasani aracyari muzima agahita abwira wa mukecuru ati kutambwiye ko ari muzima ubwo wa mukobwa rwose agahita amanura akaboko yitonze nuko wa mukecuru agahita abwira wa musore ati nyine aka kanya ni muzima ariko nta gihe kinini afite cyo kuba yabaho rwose agiye kwigendera rero ataravuga byinshi umusore akitegereza wa mukobwa agahita abwira wa mukecuru ati ibingibi rwose ntabwo byumvikana mpise nanabivamo agiye kwigendera wa mukecuru agahita amubuza amubwira ati ntabwo natuma umukobwa wanjye ava muri iyi si adashyingiwe rwose ngo akore ubukwe nuko agahita abwira wa musore ari seriye ati uraza kuguma hano ushyingirwe nawe nuko agahita amusiga aho ngaho umukecuru agahita agenda yihuta agahita afunga rwose urugi agasiga umusore arimo aho ngaho nuko umusore agakomeza amubwira ati yewe wafunguye urugi ariko nuko wa mukecuru agahita abwira ati ugomba gushyingirwa nawe ejo mu gitondo rwose ubwo umukobwa muri ako kanya yahise ahaguruka abwira wa musore ati yewe warekeye gusakuza umusore akongera akikanga ubwo umukobwa rwose akamwitegereza wa musore arangije agahita amubwira ati mana nyagasani nari nzi ko wapfuye wagaragaraga nk'umuntu wapfuye wa mukobwa agahita amubwira ati cyane rwose nari meze nk'uwapfuye ariko ikintu cy'ibanze aka kanya agahita arambura ikiganza amubwira ati ni ugushyira impeta mu rutoki rwanjye umusore yaratunguwe agahita avuga ati ngo iki nuko agahita avuga ati hoya nabivuyemo ahubwo reka nisohokere nigendere nuko umukobwa agahita abwira wa musore ati ariko baraza kukwishyurira ibingibi nuko wa musore agahita abwira wa mukobwa ati yego ndi umuntu usabiriza utagira aho ataha ariko ntabwo ndi umusazi wo kuba nashyingirwa n'umukobwa umeze gutya nuko wa mukobwa agahita abwira wa musore rwose amutera impuhwe ati ni ukuri ndi gupfa nyine ngewe aka kanya ngewe ndi kwigendera muri make abwira wa musore ngo nagera rwose vuba amwambika impeta bashyingirwa wa musore agahita yihindukira akamubwira reseri ati nyine ngewe ndi muzima nuko umusore agahita ashaka ahantu yaca agahita aza agafungura idirishya nuko wa mukobwa nawe agahita aza yihuta rwose agahita aba umusore arasimbutse mu idirishya umukobwa nawe agakomeza kumuhamagara arangije agatekereza akanya gato nawe arangije rwose agahita asimbuka agaca mu idirishya agatangira kumukurikira ntibyatinze uko bakomeje kugenda wa musore akaza rwose akifatira ikote bigaragara ko hari hakonje nuko wa mukobwa akaza amwiruka inyuma amubwira ati nyakubahwa noneho garura impeta yanjye kano kanya wa musore agahita abwira umukobwa ati oh iki gihe cyose wakomeje kunkurikira nuko agahita agenda kuri basabiriza bagenzi be agahita abwira umwe ati yewe mfitiye umwenda nanjye rero ibingibi wari ugiye kurya reka mpite mbifata nuko agahita abifata agakomeza akigendera wa musore agakomeza atekereza umukobwa ukuntu bari kuvuga ngo agiye gupfa agahita amubwira ati uretse gato ariko wasimbutse mu idirishya ukomeza nkurikira iki gihe cyose wambaye pinjama umukobwa rwose ubona yakonje agahita avuga ati cyane rwose niko bimeze nuko umusore agahita amugirira impuhwe agahita amuhereza ikote ngo yifubike amubwira ati amariri ngiri nuko umukobwa agahita amushimira amubwira ati urakoze cyane nuko wa musore agakomeza abwira umukobwa ati ugiye kuvuga se ko nabwo ugiye gupfa umukobwa agahita amubwira ati cyane rwose nyine ngewe ndi mu bagenda nuko agahita abwira n'umusore ati ahubwo impeta yanjye rwose kano kanya nuko umusore agahita areba bya biryo
ibiryo yari yatse wa musabirizi agahita abwira umukobwa ati okay ndaguha impeta yawe ariko umaze kurya ibi ngibi avuga bya bindi yari yatse wa musabirizi. Umukobwa akabyitegereza nuko agahita abwira umusore ati ariko ibi ngibi bifite mikorobe nyinshi. Wa musore agahita abwira umukobwa ati ntiwambwiye se ko wari uri gupfa? Nuko umukobwa agahita abifata, wa musore agahita amubwira ati bon appetit nyine. Nuko umukobwa yarumyeho agahita yumva rwose biraryoshye cyane, nuko agahita abirya vuba vuba na appetit nyinshi. Wa musore agahita amureba akamuseka. Muri ako kanya umusore aratubwira ati yahise asobanukirwa ibintu bibiri. Icya mbere ni uko umuntu waryaga ibi biryo rwose yaramuhaye na appetit nyinshi rwose atari ari mu bagenda cyangwa se ngo yenda gupfa. Nuko umusore agakomeza atubwira ati icya kabiri ni uko yabonye rwose umukobwa ari mwiza cyane, muri make yatangiye kumukunda. Nuko umukobwa agahita abwira umusore ati ese nagira ibindi biryo bimeze gutya? Muri make umukobwa yari yabikunze cyane, umusore agakomeza kumubwira ati cyane rwose wabibona. Nuko umukobwa agahita abishimira umusore ati urakoze. Nuko umusore agahita amubwira ati noneho nkurikira nkwereka aho nkujyana rwose ujye kubirya byinshi. Nuko umusore agakomeza kutubwira ati uko yamwitagaho, uko batemberanaga ku muhanda, uko rwose bishimanye hamwe, yatangiye kumukunda cyane. Ubwo barakomeje rwose barishima karava. Nuko umusore agatangira kumva umutima utera cyane. Ntibyatinze ko igihe cyakomeje kugenda ubona rwose hari ubukonje bwinshi cyane. Nuko umusore agahita ashyushya umukobwa amuhuhira. Nuko umukobwa agahita amubwira ati oh ndi kumva ukonje cyane rwose. Nuko umusore agahita abwira umukobwa ati nta bundi buryo mfite buhari bwo gukomeza nshyushya rwose. Nuko umukobwa agahita abwira umusore ati ndakeka njyewe nzi uburyo bumwe. Nuko rwose akamwegera asa nkaho agiye kumusoma amwereka uburyo bumwe yari ari kuvuga. Ako kanya bagahita bumva inzogera iravuze. Nuko umukobwa agahita avuga ati oh mana nyagasani, padiri ashobora kuba agiye kugera mu rugo vuba, ngomba gushyingirwa rwose vuba bishoboka. Nuko wa musore agahita abwira wa mukobwa ati kubera iki se ariko uri kwihutisha gushyingirwa? Nuko umukobwa agiye kuvuga ko kubera ko ngo ari gupfa, agahita abona ko rwose umusore yamuvumbuye. Nuko agapfa kuvuga ati kubera ko ngiye gupfa. Nuko umusore rwose ubona ko atabyemeye agahita abwira umukobwa ati nawe urabizi rwose ko utagiye gupfa, ariko se kubera icyo uri gukomeza uvuga ko ugiye gupfa na mama wawe akagushyiraho indabo ku ifoto yawe koko uri muzima? Nuko umusore avuze kuri mama we, umukobwa agahita abwira ati ibya mama byo byihorera rwose kano kanya warankunda ndabizi. Nuko umusore agahita asubiza umukobwa ati yego nyine aragukunda, niyo mpamvu amera nk'umuntu uri kukubuza guhumeka kubera urukundo. Nuko agakomeza amera nkaho ari kukwaka umwuka kugeza upfuye. Nuko umukobwa agahita amera nk'uwivumbura abwira umusore ati ibyo ngibyo nta gihe mfite cyo kubivugaho. Nuko umusore agahita akurura wa mukobwa amubwira ati ibi ngibi rero niko bimeze kandi ni ukuri. Nuko agahita amwereka ya mpeta amubwira ati aka kanya ndagira ngo uhitemo hagati y'ubuzima cyangwa se urupfu, nurangiza ugenda upfa gake gake. Ntibyatinze uko amasaha yakomeje kugenda, wa mukecuru rwose azana n'umupadiri amubwira ati dore n'ahangaha rwose ndakwinginze njira. Nuko wa mukecuru rwose akaza akavanaho ishuka abwira wa mukobwa ati mukundwa. Nuko wa mukobwa agahita abyuka. Nuko wa mukecuru agakomeza abwira padiri ati dore nguyu yitwa Charlotte. Nuko wa mukecuru agahita abwira wa mukobwa ati ariko buretse gato umusore wawe ari hehe? Nuko bakibaza aho ari muri ako kanya, wa musore agahita yinjira rwose ubona ko nta kibazo afite, agahita avuga ati dore ndi hano ndahageze. Nuko agahita aza yitonze agahita yicara impande wa mukobwa. Nuko wa mukecuru akegera padiri amubwira ati yewe ntugire ikibazo rwose gira vuba urase ku ngingo. Nuko wa mupadiri agahita avuga ati cyane rwose reka mbikore mama. Nuko uwo mupadiri agahita atangira kubasezeranya ababwira ati nkurikije imbaraga nahawe kandi mfite, nemeje yuko wowe uri umugore nawe ukaba umugabo wawe. Nuko wa mukecuru agahita aseka ubona ko ababaye. Wa mupadiri agahita avuga ati ngaho rero nimwambikane impeta. Nuko wa musore rwose agahita afata impeta yitonze akayambika umukobwa. Wa mukecuru rwose bineze neza bikamurenga, agahita avanamo n'indi mpeta akayihereza umukobwa ngo ayambike umugabo, ubona ko rwose yishimye cyane. Uwo mupadiri akareba wa mukecuru agahita abona amarira agiye kumanuka, agahita abwira wa mukecuru ati ni ukuri hangane rwose nturire kano kanya. Nuko wa mukobwa nawe agafata impeta akayambika wa musore. Nuko padiri agakomeza avuga ati ubuzima bwiza rero bushyashya burabategereje rwose. Nuko wa mukecuru agahita ashimira padiri amubwira ati urakoze cyane rero. Nuko agahita anamubwira ati nkurikira. Ubwo umusore akiri aho ngaho akitegereza amafaranga menshi agiye guhabwa, wa mukobwa we ubona yihebye afite ibitekerezo byinshi. Ntibyatinze wa mukecuru n'uwa mupadiri bamaze gusohoka. Nuko wa musore agahita ahaguruka akabwira umukobwa ati urabizi neza imyanzuro wafashe wayihagazeho? Nuko umukobwa agahita amubwira umusore ati imyanzuro nafashe aka kanya ndayishimiye cyane kandi ntago nigeze ngira ibyishimo bimeze nk'ibi ngibi kuva mbere. Muri make imyanzuro yafashe niyo gukomeza kuguma ari kumwe n'umusore bagashyingirwa. Nuko agahita ahaguruka rwose ubona ko yishimye, agahita afata wa musore rwose ubona ko bose bishimye. Nuko wa mukobwa agahita abwira umusore ati ntiwibagirwe rwose gufata amafaranga yawe cyangwa
cyangwa se ngo uzakomeze ukonje. Nuko umusore agahita abwira umukobwa asa nkaho rwose nawe amwishimiye ati ntugire ikibazo, nabonye rwose ubundi buryo bwo kwishima cyane, nabonye n'ubundi buryo bwo gushyuha rwose mu bukonje. Muri make avuga umukobwa ko ari buzajya umushyushya. Muri ako kanya rwose bose urukundo rwari ruhari. Umusore agakomeza avuga ati akurikije rwose ukuntu yari umukene atagira ahantu ho gutaha, yasobanukiwe ko no mu gihe cy'umwijima utagifite ibyiringiro haba hari ikintu cyiza rwose kigutegereje, kandi icyo kintu ni urukundo. Nuko agakomeza avuga ati urukundo nirwo rugira ibyiyumviro byinshi bikomeye cyane kurusha urupfu. Aho ngaho bahasize akaretere kavuga ngo nzaberaho gukunda. Ndagushimiye ko ufashe umwanya wawe ukareba ino video. Niba ari ubwa mbere uje kuri iyi channel cyangwa se ukaba utarakora subscribe, wakanda aho handitse subscribe, tukajya tubana no mu zindi video nyinshi nziza cyane tuzajya tubagezaho mu minsi iri imbere dukeneye mu buzima bwacu bwa buri munsi. Like na share ku nshuti zawe kugira ngo nabo babashe kuyibona. Mwari kumwe nanjye King F, ndabashimiye, mukomeze kugira ibihe byiza.